Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Clever. Today we are going to learn how to use do and make. Guys, ni Clever nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ni ryari wakoresha do, ni ryari wakoresha make. When do we say do? When do we say make? Ni ryari wavuga do cyangwa se make mu gihe urimo gukora sentence cyangwa se uri kuganira mu cyongereza. Guys, biroroshye cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo y'ingenzi wamenya kugira ngo ubashe gukoresha do na make. Ese ni rihe tandukaniro riri hagati ya do na make? Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe kugira ngo tubashe kumenya kuzikoresha neza mu buzima busanzwe. So guys, let's get started with make. When do we use make? Muri present dukoresha make. Muri simple past tugakoresha made. Muri past participle tugakoresha made. Nta gihinduka haba muri simple no muri past participle. Muri simple past na past participle hose dukoresha made. Muri present continuous tugakoresha making. So ni ryari wakoresha make? So it's used for producing and creating. Guys, aya ni amagambo ugomba gufata mu gihe ugiye gukoresha iri jambo make. Aya ni amagambo ari principle ugomba kuba uzi. Bivuga ngo ikoreshwa kuri producing na creating. Producing ni iki? Ni ugufata ikintu cyari gihari ukakibyazamo ikindi. Urugero hano, mango juice is made from mango fruit. Ji y'imyembe iva mu rubuto rw'umwembe. Nuvuga ngo habanje kubaho urubuto rw'umwembe baza kurukuramo ji y'imyembe. Urumva ko habanje kubaho ikintu kimwe baza kukibyaza ikindi. Nibyo bita producing. Nuvuga ngo hari ikintu kiba gihari bakaza kukivanamo ikindi kintu. Urundi rugero, sugar is made from sugarcane. Sugar is made from sugarcane. Isukari iva mu gisheke cyangwa se yavanywe mu gisheke. Niba ngo habanje kubaho igisheke noneho baza kugikuramo iki, baza guproducingamo isukari, ariko hari ikindi kintu cyabanje. Urumva ko nibyo bita producing, ni ugufata ikintu ukakivana mu kindi. Niba hari ikintu kiba cyabanje no kaza kukibyazamo ikindi kintu. Creating ni ukurema. Ni ukuvuga ngo ni ugutekereza ikintu ukakirema ariko kitari gisanzwe gihari. Urugero hano, you make me happy. Gute rero watumye nishima. Gute watumye nishima? Ni ukuvuga ngo hari ibintu waremye muri njyewe. Hari ibintu wa creatinze muri njyewe, hari feeling wa creatinze muri njyewe, hari ibyiyumviro wa creatinze muri njyewe cyangwa se waremye muri njyewe. Niyo mpamvu dukoresha make. Urundi rugero, James has made a gorgeous pant. James yakoze ipantaro y'agatangaza. Nuvuga iyo pantaro nta yari ihari, we yayiremye ku giti cye. Nibyo bita creating. Reka turebe ni hehe wakoresha make n'ubundi. Make, it shows the original of something. Nuvuga ngo make tuyikoresha kandi mu gihe tugiye kuvuga original of something, inkomoko y'ikintu. Urugero hano, my t-shirt is made in China. T-shirt yanjye yakorewe mu Bushinwa. The suit were made in Italy. Costume yakorewe mu Butaliyani. Nuvuga ngo iyo tugiye kuvuga inkomoko y'ikintu cyangwa se origine y'ikintu dukoresha make. Made in Italy, made in USA, made in Rwanda. Nuvuga ngo iyo tugiye gukoresha ijambo origine y'ikintu cyangwa se hano ikintu cyakorewe, nabwo dukoresha make. Make is used about food and drink. Make tuyikoresha kandi mu gihe tugiye kuvuga ku biribwa no ku binyobwa. Urugero hano, I have to make a cake for mother. I made a pineapple juice. Nakoze ji y'inanasi. I have to make a dinner. I have to make dinner. Ngomba guteka ibiryo bya nijoro cyangwa se by'umugoroba. So dukoresha make kandi mu gihe turi kuvuga kuri action related to the speech.
action related to speech. Bivuga ngo mu gihe turi kuvuga ku gikorwa cyerekeranye no kuvuga dukoresha make. Urugero comment, phone call and suggestion. Mu gihe tugiye gutanga nk'igitekerezo cyangwa se kugira nk'umuntu inama cyangwa se mu gihe tugiye guhamagara, icyo gihe dukoresha make. Ntabwo uvuga ngo I do a comment, ahubwo dukoresha I make a comment, I make a phone call. Guhamagara umuntu bavuga ko wa makinze phone call. You make suggestion. Ntabwo wakoresha do, ahubwo hano dukoresha make. So guys, aha ni ahandi hantu dukoresha make. Aya magambo bayita expressions kubera ko akenshi usanga nta tegeko umuntu yakubwira ngo bitewe n'iri tegeko niyo mpamvu ugomba gukoresha make hano. Ahubwo ugomba kuyafata nk'uko ari. Nibyo bita expressions. Ni amagambo batagira, navuga ngo niko aba akoreshwa mu buzima busanzwe ku buryo nta tegeko riba rihari ryatumye bayakoresha gutyo. So urugero hano: make a mistake, make a friend, make money, make sense, make excuse, make noise, make plan, make choice, make decision, make arrangement. Akenshi usanga nta tegeko riba rizwi rivuga ati bitewe n'iri tegeko niyo mpamvu dukoresha iri jambo wenda ngo make money. Ahubwo akenshi usanga nta tegeko rihari, niyo mpamvu babyita expressions. Uzayafate nk'uko ari. Mu gihe ugiye kuvuga ijambo rimwe muri aya, wibuke ko aba ari make bakoresha, ntabwo ari do, ahubwo ni make. Do. We use do to describe an action. Bivuga ngo dukoresha do mu gihe turimo kugaragaza igikorwa. Muri present dukoresha do. Muri simple past tugakoresha did. Muri past participle tugakoresha done. Muri present continuous tugakoresha doing. So, bivuga ngo dukoresha do. We use do when we're talking about job, housework, homework, business. Mu gihe turi kuvuga kuri aya magambo dukoresha do. But mu gihe iyo job iri specific, bivuga ngo iyo bavuze ijambo specific baba bavuze ikintu kizwi. So housework niho uzasangamo nko koza ibyombo, kumesa, laundry, doing dishes, do laundry. Homework, icyo gihe dukoresha do, ntabwo dukoresha make. Urugero hano: I have done yet my homework. I have done yet my homework. Ntabwo nigeze nsoza umukoro wanjye. I'm doing the laundry. Ndimo kumesa. I'm doing the dishes. Ndi koza ibyombo. So saho gusa kandi dukoresha do mu gihe turi kuvuga ku bintu biri non-specific. Non-specific ni ibintu bitazwi. Dukoresha do kandi mu gihe turimo gukoresha tugiye kuvuga ku bintu biri non-specific activities, ibikorwa ariko bitazwi. Urugero: mu gihe ubonye nk'aya magambo nothing, something, everything, anything, thing, icyo gihe dukoresha ijambo do. Mu gihe ugiye gukoresha rimwe muri aya magambo uzayibuka ko dukoresha do. Urugero hano: is there anything I can do for you? Is there anything I can do for you? Ese hari icyo nagufasha? I'm doing nothing now. I'm doing nothing now. When urugero amaje: what are you doing? I'm doing nothing. Ntacyo ndimo gukora. I have got anything to do. Hari icyo ndi gukora. I have got anything to do. I'm bored. I want to do something. Ndi kumva mfite ubunebwe, nkeneye ikintu cyo kuba nakora. We use do to replace another verb if the meaning is clear. Dukoresha do mu gihe tuyisimbuje indi nshinga, mu gihe ya sentence iri clear cyangwa se ubusobanuro bwayo
busobanutse, buri obvious. Urugero hano, can you do my hair today? Urumva ijambo do yasimbuye braid cyangwa se comb. Braid ni ugukora umusatsi. So mu mwanya w'aho dukoresheje ijambo ubwo twayisimbuje duvuga ngo do hari igihe isimbura inshinga mu gihe iryo jambo rifite ubusobanuro cyangwa se risobanutse. When the meaning is clear or obvious. I will do the dishes later. Ndaza koza ibyombo nyuma. Uvuga ngo iyi do yasimbuye wash. Mwanya wo kuvuga ngo I will wash the dishes later, ahubwo akoresheje I will do the dishes later. Numva ko do yasimbuye wash cyangwa se clean. Ushobora gukoresha wash cyangwa se clean. Do can also be used as an auxiliary verb. Do ishobora gukoreshwa kandi nka auxiliary verb. Auxiliary verb ni inshinga iza gufasha indi nshinga muri sentence kugira ngo iyo nteruro ize kubasha kumvikana neza. Urugero, do you speak English? Urumva ko do ni inshinga na speak ni indi nshinga. Nuvuga ngo dushize izi nshinga ebyiri muri sentence imwe iri kuza gufasha irindi jambo kugira ngo ribashe kumvikana muri sentence, nibyo bita auxiliary verb. So hano twakoresheje do kuko turimo kubaza niba uwo muntu avuga icyongereza. Do you speak English? Do you speak Spanish? Does she speak English? Does she speak Spanish? Nuvuga ngo mu magambo make ukoresha do kandi mu gihe urimo kubaza. Mu gihe urimo kubaza nabwo ukoresha do. So guys, urabona ko gukoresha do na make ari ibintu byoroshye cyane. Niba wakunze iyi video ntibagirwe kumpereza like, share and subscribe. So guys, thank you so much. See you next time. Ciao ciao.